mbona bwakera none uyu munsi biravamo umusaruro ndabubona ra ndende uyu mubyizi mukwe burya ubwo ko ntako batagize ndende ko ari cyo nabyazamo mbana cyo ku matungo yanjye ndebe eda ndebe ko ari ikintu babaye ahaye se bayagaburiye reka nze ndebe ngira icyo nakwikorera simora izi ndazizi ni inyabwenge abazi mwebe muzibeshaho mwebe muraraha kuva muri kumwe na nyoko ndabizi ya nkuko kazi yanjye ariko icyonzi cyo mwabashwimu muzatere uri agasake biragaragara uri agasake nawe wagakukazi wasake ugereye ku rugenza iyo nkuko kazi urebe ukuntu wajyaza umusaruro ayo magi uyaturage icyonzi cyo nako reka mbyihorere mbahaye iminsi kongeraho iyi do musaruro ndawibikije icyonzi cyo juraha wigishe iyo mishwa irahe nayo ziriya ngurube nazo ndazizi ubu zaje mu kanya zibwejagure ngo zinteranye n'abantu bagira ngo ntacyo nzimariye henga nzi mugomba namwe umusaruro wanyu ubakeneyeho gitoki ndebe ariko ngira akaboko keza we ntukucyangannye abeyeza abajura b'iminsi nabo inzara basiganye wabarungarungu wabakibarira ntakibarira ndabizi ariko mbafashe nakoze mvunika nkoresha uko nshoboye kugira ngo ndebe ko nabona umusaruro ubu nabo baba baza barungarunga ngo barebe yuko ngo bagire uko bigenza ariko sha nimbafate ngewe namwe reka mbanze ndebe nako twatera imbere gute tugomba gutera imbere dukora dushyiramo imbaraga amazi zishyirutse imbere zitaraza kuvuga indirimbo zinteranye n'abaturanyi bagire ngo ndi umuneke tugomba kurya mukama umusaruro ndabibikiye reka nze nkwereke amatungo yanjye kanze mwereke isayani mwagize ikintu mwihima kanze mubaduka maduka dore naje ngiye shobuja ngenzi ibyo uko mbagenza akeye mugabagabane ndabizi ejo bundi abakire baraje yewe umurasa nabi ayi wowe umusosi mugira aryango babita ngo muraka muri utubenzi abayivuze baribeshye ntimukiri na vewutiye ahubwo musigaye muri venefu venefu we akira veke cyane nawe misayamye muraba umusaruro icyo nzi cyo nimutambuke abana nimutambuke nta kibazo tambuke nimukazitinye ubu ni ubukire ubu ni ubukungu ubasha iwanyu nzababona babugutana baba barashaka ngo zamanyama ngewe nabo ariteganyirije icyo nzi cyo ndaje ngire ngende mwe mwirwanaho ngire ndebe no mu murima ko hari ikintu nakurayo nimwongeye kuboroga tonjya kubwejagura nimubonye imirire dore hararaye ariko uyu munsi ndawukura moto yewe ibwira abagabo ndaje njye guteza ingari n'uvoka irarura nawe usigara gatoya Thank you.
Nagukumbura nkaburukombigira Nagutuma hunga sanga utaboneka Nakwandikira ugatinda gusubiza Zineza yuko ari ntawe nakunganya Naje neze Cyambere umurabanza garanira kwigira Kwishye nako gacira Kanze ngire Naza guseba Sanga umubyizi ndawubuze abantu bararurumba ngo barahinze barejeje abizi nayo icyo nzi kingira akaboko keza ni ibiki aranze abantu mu murima abanyagwa igihe nahereye mbiyama namaziranye nto Urabanyagwa ubuse mbita abantu bakuru kandi wasanga ari ikintu gikuru yasiwe asiwe banera mu murima ndagufashisha agaragara aho ngaho ntituyayo yore n'intoki gira vuba sinyamagabo menshi mvugana nawe ndigufashe se uneya kuba nari ndi magufunga maze kwihagarika bivuze ko ndi yamanye umva tuvugane munyatu yakoramo twebwe turabahe ze bande n'abana banyu mugiye kubitirira n'abanyi bari bo baza kunywa kamugi ngiye nkura amabyi y'abahungu bango ngiye biragubira abagabo nzajya mpinga imirimo muze muri mwitu noneho ndebe ubugabo bwawe n'ubugi bwanjye si mwitwa kamugi nanjye ndebe ku bugabo nanjye nitwa bigura abagabo uretse nze nkwere kanyajyane urumva yajyane urumva wowe uzanshaka si batwigishije isuku uzanshaka sha uzanshaka kandi uzanshaka singaya sinyajyanye utanshatse do irarora kandi uzaza ukabakamba ngere kanyajyane urumva wowe uzanshaka uzanshaka ikintu inka zawutse ntago amasadu kanga wakigabo utanshatse irarora sibyo ngibyo ni ibyo umbwira nguteze iminsi bajya bambwira ngo tujye tunnya twegura ino bararoga kiriya kigabo cyaba kiroga koko iminsi ibiri udatumba umwoyo kiriya kigabo nyamara cyazanje nazashingamo imikonikoni bajya bamwe ngo niba ari imikoni sinzi singaya umva buretse mubwiye singaya sinyajya wewe uyayore nyine wewe ukabyumvikana sinyayoye singaya buretse umva mubwira kuki nayinutse ari njyewe atari njyewe yamenye kwari n'abahungu bawe ntabwo mbizere sanzi urimo kugira gute nari ndi kwihagarika wihagarika wicaye uri umugore nari nicaye wihagarika wicaye ko abagabo bari bo bihagarika abagore bakabanyara oya umva ngiye nkubaza abagabo nibo bihagarika abagore bakanyara wowe ni gute ujya kwihagarika wicaye uzanshaka ndeka nguhaye iminsi ngiye bigura abagabo nguhaye iminsi iminsi nguhaye ni iyi nta kintu mbikana nawe kwemera kuyakoraho nkemera nkayayora singaya se wowe yaneye reka nica amande nigendere uzanshaka sha mujye narigenje ko ntazi naho barogoreza
ramugwaga sindamenya agiye kuyagira ate ko yajyanye mamugenda wa